mutima wanjye. Nawe wenda hari icyo wifuza kumubwira mu magambo yawe, mu buryo bwawe. Data, mu izina rya Yesu, twongeye kuguha icyubahiro kubw'impano y'ubuzima, twongeye kuguha icyubahiro kuko watubyukije tukaba mu nzu yawe, n'ubihererwa icyubahiro. Sutse umutima wanjye imbere yawe muri iki gitondo, twese twaje tugufitiye inyota, twazindukiye mu nzu yawe, ari nta kindi kitugenza, ari nta kindi dushaka, dushaka wowe mwami. Ni koko turi busabane n'abavandimwe, ariko ni wowe dushaka, ni wowe wagira icyo ukora mu buzima bwacu, kigakoreka kandi kikahaguma. Ndakwingize kugira ngo ukore ku umutima wanjye urusheho gusa n'uwawe, umpe gukunda nk'uko ukunda, umpe kubabarira nk'uko ubabarira, umpe imbaraga zitsinda iby'isi, umpe amaso y'impuhwe nk'ayawe, maze nkugendere, maze nkuvugire, maze nkubere nk'uko wakabayeho umwami w'abami. Imyaka dusigaje uyigarurire, ubuzima bwacu ubereho kuguhesha icyubahiro. Nongeye kukwinginga kandi muri iki gitondo kugira ngo uhumurize umutima wose wihebye, ukize ubugingo, ubugarure mu imbaraga, ubugingo burimo bwisabira gupfa, burimo bwumva bunaniwe, ubwongere mu imbaraga. Uwo ni umurimo wawe ujye ukora, ibyiringiro bikagaruka, umunezero ukaza, impundu zikumvikana mu mutima w'umuntu. Ndakwinginze kugira ngo ukore ku buzima bw'umwana wawe wese. Nta kintu ufite nabakirisha, ariko wowe uragifite. Ujye ukiza, ujye uzura, ujye ukura mu rupfu, ujye urema ibidafite ishingiro, ibyo abantu bakiriye w'iteka ukabiremarema bikagarukamo ubuzima, ndetse urazura ugakura mu busa. Ndaguhamagaye inshuti nziza, mwuka wera, kugira ngo ukore uwo murimo mu mitima yacu. Ubwami bwawe si amagambo, ahubwo ni imbaraga. Ni imbaraga zikiza, ni imbaraga zizura, ni imbaraga zikiza umunyabyaha rwimbi akahinduka umukiranutsi. Ni imbaraga yo, ni imbaraga zikora, ni imbaraga zihembura, ni imbaraga zubaka ibyasenywe n'ubuzima, ibyasenywe n'inzangano z'abantu. Ni imbaraga zigarura ibyiringiro ku munsi yaciriyeho iteka. Turakwinginze kugira ngo ukore uwo murimo hagati muri twebwe. Ngwino twiyereke, ngwino suka imbaraga zawe mu buzima bwacu, ngwino duhe kugendana nawe turabatsinzi no kurushaho. Mwuka wera, ni wowe uvugana n'imitima yacu, ndetse ukawemeza. Hari abumva data atanabakunda, hari abumva Imana itanabazi, hari abumva yewe itanariho, kuko iyiza kubaho ngo ibibabaho ntibyari kubabaho. Ariko mwuka wera, ujye ukora imirimo yacu, umurimo mu mitima yacu, imitima yacu ikemezwa, tukamenya data, imitima yacu ikabihamya, imyuka yacu igasabana nawe mwuka wera. Tukamenya ko data atwitayeho, tukamenya ko adukunda. Rya jambo rivuga ngo ntawubasha kutuvuvunura mu kiganza cye, rikaduhindukira ubuzima, rikaduhindukira imibereho. Ngwino wubake ubwo buzima mu mitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Ngaho bana natwe mu ijambo ryawe, utwigishe, ntutwigishe gusa, uduhindure, udukoreho, utugeze ku rugero utwifuzaho. Tuguhaye icyubahiro, ni mu izina rya Yesu dusenze. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Hallelujah. Wagize neza kuba mu nzu y'Imana, Imana ibiguhere umugisha. Reka dukomeze mu ijambo ry'Imana. Ese mukunda ijambo ry'Imana yemwe? Hallelujah. Muranarisoma niyo muri mwenyine. Umwami Yesu abibahere umugisha. Twatangiye inyigisho ku cyumweru cyashize, tuvuga ku mitego ku bakristo. Umutego twavuzeho ubushize, ko hari ugukunda ibitunezeza kuruta uko dukunda Imana. Twavuze ko ari imitego, kubera ko umutego ntabwo akenshi ugaragarira amaso ngo umuntu amenye ahita abona ikibi kizava muri uwo mutego. N'abatega inyamaswa, n'abatega abandi babatega ikintu gisa nk'ikitagaragara. Yewe n'abatega abanzi mu bihe by'intambara, bya bindi bita mbushi cyangwa iki, batega mu buryo butagaragara. Rero ni ibikoresho Satani akoresha bisa nkaho ntacyo bitwaye, ariko bidindiza ubuzima bwa Gikristo, umuntu akabaho agwingiye. Uyu munsi rero turavuga ku wundi mutego. Turacyasoma handi mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo rwa kabiri bice bitatu murongo wa mbere tugeze ku wa karindwi. Urwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Timoteyo ibice bitatu murongo wa mbere kugeza ku wa karindwi. Umutego tuvugaho uyu munsi ni uwo kwikunda no kuba nyamwigendaho mu bihe bya nyuma, cyangwa mu bihe bya nyuma, kuko ibihe bizaba bigoye binarushya abantu. Twebwe tuzaba twikunda tudakunda n'abacu. Uyu ni umutego ukomeye utuma umuntu agwingira mu buzima bwa Gikristo. Reka dusome ijambo ry'Imana
mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo ibice bitatu umurongo wa mbere kugeza kwa karindwi. Haravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye cyangwa ibihe bikomeye, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya cyangwa se bakunda ifaranga, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana ari ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye batera umugongo, kuko muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu, bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi, bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. Imana yacu tugirira ubuntu. Aya magambo yose tuvuze ni bimwe mu bigaragara mu bihe bya nyuma, bimwe dushobora kubyibonaho, ibindi tukabona twarabitsinze bitatugaragaraho, ariko ibi byose n'ibindi wenda batanditse ahangaha ni imitego umwanzi akoresha kugira ngo atudindize muri urugendo rwa Gikristo. Gutsinda umutego wo kwikunda no kudakunda abacu nibyo turi bugerageze kuvugaho uko umwuka w'Imana adushoboza. Ibi tugiye kuvuga mu magambo makeya bisaba kwikuraho amaso, kuko bisaba kwikuraho amaso bisa nk'ibivunanye bigasa ndetse n'ibitaturyoheye kamere muntu aho tuva tukagera. Ubwo ntabwo ari mwembwira gusa, nanjye ndimo n'abandi bantu twese twavutse mu isi, kamere muntu ahiva ikagera dukunda gukurura twishyira, niko tumeze, nuko nguko turemye. Uko tugenda dukura mu gusa na Kristo, twitoza noneho kwikuraho amaso tukaba twakunda n'abandi bantu nta kintu tubategerejemo mu by'ukuri, cyangwa se nta yindi nyungu ari ukugira ngo tubegereze Imana nabo baruseho gusa na Kristo. Rero inyigisho nk'izi zidusaba gusa nk'aho twikuraho amaso rimwe na rimwe ntiziryohera amatwi, kuko dukurura tugira gute twishyira, wowe nanjye n'ibisanzwe. Imana yacu tugirire ubuntu, twese biratworohera iyo turimo dusenga. Kwisengera se iyo usaba Imana kwikugirira neza ni ibintu bitworohera, kwiyiriza utabariza ikibazo cyawe ni ibintu bitworohera, kuba byitoje biroroha nyine gukurura nishyira gusenga ngase Mana, sorry Mana urinde abana banjye, urinde umugabo wanjye, urinde abavandimwe, urinde, byose bikagarukira kuri twebwe. Uko ni ko umuntu ateye. Ariko turimo turaganira nk'abana b'Imana bavutse muri uyu muryango w'Imana, twifuza gukura turushaho gusa na Kristo no kuba abumumaro mu bwami bwa Data cyangwa se mu rugo rwa Data. Satani rero azabigenza gute? Azakoresha ibi bihe birushya, kuko Bibiliya yatubwiye ngo ibihe bya nyuma bizaba ari ibihe bikomeye, bizaba ari ibihe birushya. Twasanze ibyo ngibyo nanone ari rusange. Ese ntufite ibikurushya? Nanjye ubabwiriza, nanjye ndabifite. Nta muntu n'umwe utabifite utuye kuri iyi si. Twese dufite ibiturushya. Satani rero icyo akora kugira ngo atugwishe muri iyi mitego, azakoresha ibihe birushya n'abantu bakurushya cyangwa bagutenguha kugira ngo urusheho kwikunda no kwihugiraho. Kuko iyo umuntu ababajwe n'abantu ahita agira gute? Ahunga abantu. Kavuga ati nzabaho njyenyine, n'ubundi ntibambaniye, n'ubundi barampemukiye. Iyo ibihe bitugoye noneho, situation zitubereye mbi, uzarebe iyo watewe n'ibibazo n'ingorane ziganije ubuzima bwawe, nanone uhita uva ku bantu. Nabasura gute? Ntafite icyo mbafatishisha. Nabagira neza gute? Nanjye ntariho. Nabitaho gute? Nanjye ndwaye. Ni ukuvuga ngo Satani azakoresha ibyo bintu byose, azakoresha ibihe biruhije ubuzima bwawe kugira ngo wihozeho amaso, azakoresha ibibi mu bantu, abantu bahemuka, ibyo n'ibisanzwe, kugira ngo twihozeho amaso. Umwe rero mu mutego utuma abantu bagwingira mu rugendo rwa Gikristo ni ukwihozaho amaso, ni ukwikunda no kudakunda abacu, niko Bibiliya yavuze ngo bazaba badakunda ababo. Mu yandi magambo, tuzagwa mu mutego wo kuzinukwa abantu no gushaka kwibera twenyine. Ibi bintu rero ku bana b'Imana ntibikwiriye. Ku bantu wenda basanzwe batari mu muryango w'abana b'Imana, uretse kubwigunge bwose gutera ingaruka pe. Ariko noneho twebwe ku bana b'Imana dufite Data witwa Data wa twese, turi mu rugo rwa Data, ibi bintu ntibikwiriye. Kwigaruraho amaso nkayigerekezaho nkagarukirizaho ntago bikwiriye. Imana yitwa Data wa twese, ni Imana y'umuryango, ni umubyeyi, ni umubyeyi ufite abana bavukana, bari ahangaha, bari hirya no hino mu itorero rya Kristo, bari ku isi yose. Data yifuza kuba umubyeyi hejuru y'uwo muryango. Ese umuryango mwiza usanzwe ufite umubyeyi mwiza, hari umubyeyi n'umwe wakwishimira ko abana be badafashanya? Nta mubyeyi n'umwe wakwishimira ko abana be bangana. Niba harimo ikintu kibabaza umubyeyi mwiza, ubwo ndavuga mwiza usanzwe, niba harimo ikintu kibabaza umubyeyi mwiza, ni ukubona abana bagize ibyo bapfa.
bitera gahinda iyo banganye iyo hajemo amakimbirane umubyeyi wese arababa data wa twese rero ukuriye umuryango tubarizwamo yifuza ko abana be bakwegerana imana yacu tugirire neza bimwe mu bikoresho by'iterambere twabivuzeho ubushize ibikoresho byiza by'iterambere byakabaye bidufasha kurushaho kubaho neza byakabaye bidufasha kurushaho kwegerana kugirana communication n'ibiganiro byihuse ndetse na benshi ukabigirana na benshi bashoboka uyu munsi biratuzanira ahubwo ubwigunge kurutaho ndetse bikatubera nka zagereza zituma turushaho kuba twenyine imana yacu tugire neza byari ibikoresho by'iterambere byakabaye bidufasha gusabana na benshi byihuse kandi cyane ariko birimo biraduhindukira umutsego utuma turushaho kuba banyamwigendaho imana yacu tugire neza haleluya ushobora kumara icyumweru cyangwa bibiri uganira na televiziyo yawe ubwo nabazifite ushobora kumara icyumweru cyangwa bibiri cyangwa ukwezi uganira na telefone yawe nturambirwe kuko harimo ibintu biguhuza bitandukanye ariko ubusabane n'abandi bugacika byari ibikoresho byiza by'iterambere bitumenyesha isi igeze byatuma tuvugana n'abantu tugatabara byihuse ariko bikatubera nka zagereza ahubwo zidutandukanya n'abantu imana yacu tugirire neza ibi bintu byose bikoreshejwe neza ku bantu bataguye mu mutego wo kubanyamwigendaho nta kintu byaba bitwaye telefoni yagufasha gusabana n'abantu televiziyo yagufasha kumenya amakuru ariho n'ibindi bitandukanye ariko hari igihe bitubera umutego ahubwo wo kurushaho kwifungirana kandi aho bibera kaga ukifungirana utanagize n'irungu kuko uraganira n'iki na televiziyo yawe uraganira na telefoni yawe abateye imbere mu buryo bubibo banaganira n'imbwa zabo cyangwa n'ipusi zabo akavuga ati imbwa yo iri fidele irakiranuka iruta abantu mwarimo mvimvugo nk'izo iyi pusi yanjye ndutira abantu ni umutego w'ibihe bya nyuma abantu bagenewe kubana n'abandi turi mu muryango ufite data umwe Kristo ntiyigeze agira isoni zo kutwita bene se mu Baheburayo igice cya kabiri murongo wa 11 tugeze kuri 13 reka dusome Abaheburayo kabiri 11 tugeze kuri 13 kuko uweza n'abezwa uweza ninde ni Kristo uweza n'abezwa bose bakomotse kuri imwe twese dukomoka ku Mana nicyo gituma adakorwa n'isoni zo kubita bene se waruzi ko Kristo adakorwa n'isoni zo kutwita bene se turi bashiki be muri barumuna be Yesu ntabwo akorwa n'isoni zo kutwita bene se aravuga ngo nzabwira bene data izina ryawe nkuririmbira ishimwe hagati y'iteraniro kandi ati nzaba ariyo niringi kandi ati dore ndi hano njyewe n'abana Imana yampaye Kristo ntakorwa n'isoni zo kutwita bene se kandi ntakorwa n'isoni atayobewe ibyacu turimo intege nkeya turimo amafuti turimo ibyaha turimo ibintu byinshi bipfapfanye ariko Kristo kuko aza agaciro ku uyu muryango w'abana b'Imana ntagira isoni zo kutwita bene se haleluya umuntu usanzwe tutaragwirirwamo n'urukundo rwa Kristo hari abantu tugira isoni zo kuba twavukana mu muryango w'Imana cyangwa mu miryango tuvukamo mu buryo busanzwe ukumva ntushaka kwegerana nawe kuko yarakunaniye yarakuruhije nuko nguko bimeze ariko impamvu turimo tuvuga aya magambo ni ukugira ngo umwuka wa Kristo ugwirire muri twebwe Imana itwambike imbaraga si byo nshuti z'Imana iduhe kureba nk'uko Kristo areba ngo ntagakorwa n'isoni zo kwitwa umuvandimwe wawe kandi mwibuka ko we areba hehe mu mutima njyewe nshobora kugukinga ikintu ntumenye ko nakoze amahano ushobora kukinkinga simbimenye nkagukunda nkurikije iby'inyuma bisa neza ariko Kristo areba mu mutima ntagakorwa n'isoni zo kwitwa mwene so Imana yacu tugire neza haleluya ufite umugisha rero wo kuba muri uyu muryango aho Kristo yitwa grand frère cyangwa mukuru wawe ufite umugisha wo kuba muri uyu muryango ariko ibirushya by'iyisi birimo biratugira nyamwigendaho wimenye wirwarize dore barakubabaje dore byagenze gutya na gutya ukomeze wimenye kugira ngo umwanzi satani akugwingize akuzimye akumare mu bumana mujya mureba hari amateleviziyo yerekana ubuzima bw'inyamaswa abajya babibona cyangwa babizi mu buzima busanzwe iyo inyamaswa zigenda mu mwisho nubwo zaba ari imparage nubwo zaba ari impara nubwo zaba ari imbogo iyo zigendera hamwe mwisho biragoye ko intare yakuramo imwe ngo yirye ariko iyo hagize isigara inyuma intare byorohera kuyirya iyo turi umuryango bigora satani kuba yakuramo umwe ngo amwihererane ariko iyo uri umuntu wigenza agenza wenyine utari mu muryango biramworohera kukugenza uko ashaka imana yacu tugirire neza ubu Kristo n'ubuzima bukurira mu bandi aka kantu kumve mana yanjye ubu Kristo n'ubuzima murabizi ko ubu Kristo si idini si amahame si iki n'ubuzima ni impinduka zikoreka mu buzima bwanjye kubera Kristo winjiye muri njyewe rero ubwo buzima bwagenewe gukurira mu bandi
Iyo umuntu yabaye nyamwigendaho hari ubwo yibwira ko akuze ariko atarigeze akura mu by'ukuri. Kuko ibiranga bamwe mu bakuze cyangwa se ibiranga bakuze muri urugendo harimo izi mbuto twita izo umwuka wera. Mu Bagalatiya igice cya 5:22 kugeza kuri 23. Haleluya. Abagalatiya 5:22 kugeza kuri 23. Ese urifuza gukura mu mwuka? Mwifuza gukura muri Kristo? Nibaza ko tubyifuza. Byaba ari akaga ko wabyara umwana akazaguma kuri nivimwe. Urumva utabugize ibyago. Agahinja nyuma y'imyaka 5 kakazaba kakira agahinja, 10 kakazaba kakira ko n'umubyeyi wese ufite umwana wagwingiye yicwa n'agahinda. Iyo umwana arimo akura mu myaka ariko abona ubwenge ntibwigiye imbere, ukabona arakinyarira, ukabona ntaramenya kwitunganya, bitera agahinda. Kuko buri mubyeyi wese yifuza ko umwana yakura. Natwe twifuza gukurira muri aka gakiza twavutsemo. Imana yacu tugirire neza. Abagalatiya 5:22-23 haravuga ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, n'ibyishimo, ni amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana. Nari maze kuvuga ngo ubukristo ni ubuzima bukurira mu bandi. Iyo tubanye mu mubano wa kivandimwe, iyo tubanye n'abafite izi mbuto, turanezerwa, tukabigiraho, tukavuga ngo ese burya muri iyi si yanduye, muri iyi si ipfuye, haracyabaho abagwa neza, haracyabaho abagizi ba neza badashaka ikindi kintu, haracyabaho abantu bihangana, haracyabaho abantu baguma n'ibyishimo bari mu bihe bigoye, haracyabaho abantu bababarira abandi, haracyabaho abantu bafite izi mbuto. Kubana n'abazifite twese bitumerera neza, bitugwa neza, ariko biduha no kubigiraho. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Tukamenya ngo burya hari abantu bagenda basa na Kristo, hari abantu batsinze yisi nubwo yuzuye ibibi. Kuko navuze ngo ubukristo bukurira mu bandi, hari uko tureba ababifite, ariko hari nuko natwe dutangira kugenda tugwiza izi mbuto. Uko mwumvise aya magambo, ni ibintu udashobora kugirana n'ikintu kidafite ubuzima. Urukundo ntiwarukundana na televiziyo, na telefoni, ibyishimo ntiwabigirira hatari abantu, kwihangana tubiterwa n'abantu. Wambabaje ngomba kukwihanganira, nakubabaje ugomba kunyihanganira. Imbuto z'umwuka wera zikurira mu bantu. Umuntu wikingiranye, umuntu uba wenyine, ntashobora kumenya niba yaragwije kwihangana. Haleluya. Nta kintu cyamucugushije, nta kintu cyamubujije amahoro, nta kintu cyamugoye akajya agira ngo yarakuza arasa na Kristo, kuko nta kintu kimusaba kwihangana. Yahura natwe rero abantu barimo amafuti, abantu muhana gahunda ntibazubahirize, abantu bagusezeranye ntibasohoze, abantu uguriza ntibakwishyure, bya bindi byose bitubamo. Nibwo amenya ngo se burya yambuto yo kwihangana yarakuze. Yesu ashimwe. Hari abantu bifuza gusa na Kristo. Haleluya. Tekereza ko Kristo yari umukiranutsi, yari umuntu wavuye mu ijuru, ariko ntiyigeze ahunga abantu. Yabanye na Yuda baragenda nabizi ko azamugambanira, yihanganiraga ba Petero bahubuka, yihanganiye barya bagabo bose bataratunga, ntiyigeze abahunga. Hari icyorezo kibaho uyu munsi nako ni n'amafuti. Abantu bavuga ngo njye ntago ngendana n'abantu bameze gutya ngo batankuraho amavuta. Umunyamavuta ukomeye urenze abantu witwa Kristo, ko atigeze ava mu banyabyaha. Mu bintu bamugayaga gusangira n'abafarisayo, n'abakoresha bikoro, n'abantu badakwiriye, nako n'abakoresha bikoro, n'abamaraya. Abafarisayo bo biyumvaga baboneye. Imana yacu dutabari. Haleluya. Ubuzima bwa Gikristo bwagenewe gukurira mu bantu. Iyo tutari mu bantu, tugira ngo turasa na Kristo ariko tutarabishoboye. Imana yacu tugire neza. Haleluya. Ibi byiza byose, izi mbuto z'umwuka, ibi ngibi bavuga ngo nta mategeko abihana. Ibi byiza byose tubigirana n'abantu, ntago tubigirana na ubuje. Nubwo natunga telefoni nkagiramo amamega 1000, ngashobora kureba umupreacher nshaka ku isi, ngashobora gukurikira amakuru ya Trump, ngashobora gukurikira ibiki, sinzabyigiramo kwihangana, sinzabigwirizamo urukundo, sinzabigwirizamo ubugwaneza, sinzabigwirizamo ibyishimo. Kugira ngo ngire ubugwaneza bugwire muri njyewe, nuko nabugiriye umuntu utazagira n'icyo anyitura. Imana yacu tugirire neza. Haleluya. Twahamagariwe gukorerana mu rukundo. Abagalatiya 5:13. Haleluya. Harafa ngo bene data, mwahamagariwe umudendezo, ariko umudendezo wanyu ntimukawugire urwitwazo rwo gukurikiza ibya kamere, ahubwo mukorerane mu rukundo. Iryo jambo mukorerane ni hagati y'abantu n'abandi, ntago ari ryanjye njyenyine. Nidukorerane, unkorere nanjye ngukorere, hanyuma dukorerane mu rukundo. Uyu muryango turimo
w'abana b'Imana twahamagariwe gukorerana mu rukundo, gukorerana ni hagati y'abantu n'abandi, si by'umuntu wenyine. Imana yacu tugirire neza. Gukorana mu rukundo bimfasha kurushaho gusa na Kristo. Haleluya. Iyo tuvuga gukura mu gakiza, iyo tuvuga gukura mu mwuka, si ibindi bintu. Si impano zagaragajwe, nubwo nazo zirimo, ni byiza rwose, ariko ikibigaragaza ni urukundo rugwiriye, ni ukurushaho gusa na Kristo. Iyo tuvuga kurushaho gusa na Kristo, nuko nagwije urukundo rurenze urwo nari rufite mu mwaka washize. Nuko nagwije gukunda abantu no kubihanganira birenze ibyo nari mfite mu mwaka washize. Uko niko gukura mu buryo bwo mu mwuka. Imana yacu tugire neza. Yesu wacu niwe cyitegererezo cyacu. Haleluya. Kuko nari maze kuvuga yabaye umuntu. Abantu yabagiriraga umwanya. Tekereza umuntu waruje gucungura abanyabyaho mu isi. N'uburyo turi benshi. Ariko akabona n'umwanya wo kujya mu bukwe. Akabona n'umwanya wo kubakemurira ibibazo. Akabona n'umwanya wo kujya gukiza aho wamuhamagaye. Ngwino ujye kudukiriza kana k'agakobwa karwaye. Umugore uva amaraso bahura mu nzira akabaramukirije. Akagira umwanya wo kubana n'abantu ntabikuremo. Niwe cyitegererezo cyacu. Haleluya. Ntibimubuze kurara asenga, ntibimubuze kubaha se, ntibimubuze kubana nawe, ariko akagira umwanya w'abantu. Yari yarazanywe no gukiza abantu. Kandi muwe yabanaga nabo, yabanye n'abadashobotse. Kandi nongere mvuge nakangaka, mwibuke ko we yarebaga no mu mutima. Shuti z'Imana. Ni tudashobora kubana n'abantu tutareba no mu mutima. Ese Imana idukinguye amaso yo mu mwuka. Tukajya tumenya ibyo abantu batekereza. Aho wazongera kuva mu nzu. Aho wazongera kwakira abashyitsi. Kandi muri abo bashyitsi harimo n'abagizi ba nabi. Yesu ashimwe cyane. Uko tugwirira mu rukundo. Uko turushaho gusa na Kristo. Niko Data arushaho kunezerwa. Data yatanze Kristo kubw'abantu. Business y'Imana, umurimo w'Imana si ikindi, si amazu n'amamodoka, n'abantu. Iyo rero Data agize Imana akabona umuntu ufite uwo mutima wo kwita ku bantu, aravuga ati mbonye umuntu utangiye gukura mu ishusho agana aho nshaka, arimo aragenda arushaho gusa na Kristo. Imana itugwirize mwize imbaraga. Ndimo navuga ko bitoroshye kuko turi mu gihe cya nyuma. Igihe cya nyuma gikomeye kirimo abahemu. Erega burya ntabwo tuvuka turi babi, ahubwo duhemukirwa n'abantu tukagenda dukinga umuryango. Ukavuga uti burya bene wacu nabo ni babi, ukabura abakingiranye. Ukajya ku ishuri abo mwiganye wagiriye neza ejo baguhemukira, nabo ukabura abakingiranye. Ejo hakaza umugabo ukavuga uti abagabo bose ni babi. Ejo hakaza umugore uti bose burya ni babi. Tukagenda dukingirana abantu tukazisanga twasigaye twenyine. Tugakomerekera no mu itorero reka mpavuge. Tukarangiza tuvuze ngo burya nta mupasiteri muzima ubaho, nta n'umukristo ubaho. Mwiza, oya barahari. Haleluya. Kuko ari ibihe bizanyuma kandi ari ibihe bikomeye. Abantu bazaba babi bakubabaze. Satani azakoresha ibyo byose kugira ngo usigare uri nyamwigendaho. Ariko abana b'Imana twagenewe kuba mu muryango. Aho Data atubereye Data wa twese. Haleluya. Wibifata rero nk'ibisanzwe. Shuti y'Imana. Kuba harimo n'abagira itorero rya online gusa. Wibifata nk'ibisanzwe kuba wakwigirira iteraniro rya online gusa. Online gusa yemerewe ahantu hataba amatorero. Yemerewe ahantu utabona bene so. Ushobora kwigira ku mwigisha ukanyigiraho, ukigira ku bandi, ku mwigisha wa kure wamwigiraho. Ariko ntago usabane, ntago buhari cyane. Mu muryango biratandukanye. Tekereza umubyeyi arereye abana be online. Akajya babwira uko babyuka bakabigenza, akababwira icyo bakurikizaho. Baririya na waririya. Nta kintu kiruta ubusabane bwa kivandimwe. Nta kunyigiraho kurenze uburyo wabona ubugwaneza nagize, uburyo nabona urukundo wagize. Ibyo byambere isomo rikomeye kuruta ibindi bintu byose. Imana yacu tugirire neza. Uyu mutego wo kuba nyamwigendaho no kuba abantu bikunda, nkuko nakomeje kuvuga, uzanwa n'ibibazo n'ingorane twasanze mu bantu. Ariko abo bantu bateza ingorane nibo batwebwe, natwe turibo. Nuko umuntu aba atarakurira mu kurushaho gusa na Kristo. Haba ubwo abantu bagwa mu mutego nanone bakaba mu itorero nk'abatari muri uwo muryango. Akinjira akerereweho gakeya, simvuga bakererewe batabishaka, simvuga bakererewe bagize impamvu z'akazi no guturuka kure. Oya ndavuga umuntu ukererwa yabipanze, akavuga ati reka ninjire nyuma, nze gusohoka mbere, ntabyo kuramukanya. Na muntu nkeneye kumenyana nawe, nzajya ngenda niririmbire, niyumvire ijambo, Obed aramye biraryohera, mama urutanse yigishe ndyoherwe. Hanyuma mpite nisohokera. Ubwo si bwo buzima twagenewe nk'abana b'Imana. Yego turi muri corona nta kuramukanya. Ariko hari urugwiro wandebana mu maso yawe utamuhaye n'intoki. Hari urugwiro nakurebana n'umutima ugukunze nta nagukozeho. Nkumva uranyakire mu mutima wawe, nanjye nkakwakira mu mutima wanjye. Imana yacu tugirire neza. Ubu buzima bwo kuba abanyamwigendaho ntabwo bwagenewe abana b'Imana. Igisubizo Kayini yahaye Imana. Murabyibuka mu itangiriro ibice bine. Haleluya.
Imana yari imubajije ngo mwene so umuvandimwe wawe ari hehe kandi naramubwiye ati byose birandeba ndabizi se ndamushinzwe se kira ni igisubizo kigaragaza gupfa k'umuryango uranshinzwe nanjye ndagushinzwe haleluya uko dukura turushaho gusa na Kristo uzanezerwa n'ingoma mu gakiza nzanezerwa n'uguma mu gakiza nugo ukava mu byizerwa nzababara ndagushinzwe iki gisubizo cy'akayini ntikidukwiriye muranye ubashite z'Imana intege nke zawe zagombye kuba gahinda kanje kunanirwa kwanje bizagombye kugutera gahinda ngo ndamushinzwe se yego yaramushinzwe Imana yari kibibajije ibishaka haleluya Uyu muryango w'abana b'Imana urakomeye kandi Kristo yarabishimangiye. Muri Matayo, tumwabwiza gwanditswe na Matayo 12 dore kuri 47 tugeze kuri 50. Haleluya. Tumwabwiza gwanditswe na Matayo 12 47 kugeza kuri 50. Ngo umuntu aramubwira ati nyoko na bene so bahagaze hanze barashaka ko muvugana. Nawe asubiza ubimubwiye aramubaza ati mama ninde na bene data nibande arambura ukuboko agutunga bigishwa bi ati dore mama na bene data umuntu wese ukora ibyo data wo mwijuru ashaka niwe mwene data umuntu wese ukora ibyo data wo mwijuru ashaka niwe mwene data niwe mushiki wanje niwe mama ese mwagize ngo Kristo yari yihakanye abavandimwe be na mama we oya Aya magambo ntavanaho agaciro k'umuryango biologique k'umuryango tuvukamo munyumve neza shuti z'Imana si impanuka ko warabyawe na wa mubyeyi abe mwiza abe mubi abe umusinzi abe yarakwihakanye si impanuka haleluya iyi si impanuka mu bintu tudatoranya mu bintu tutaguranisha ni imiryango tuvukamo si impanuka ko uvukana na wa mushiki wawe umeze kwakundi na wa murumuna wawe cyangwa mukuru wawe umeze kwakundi ntabwo nabyo ari impanuka kandi bifite agaciro mu maso y'Imana gusa iyo miryango tuvukamo birushaho kuryoha iyo twagize amahirwe tukavukana mu miryango yombi tugahuza data wa twese tukaba tuvukana no mu nyama n'amaraso Yesu ashimwe cyane haleluya ariko aya magambo Yesu yashubije aratwereka agaciro aho uyu muryango w'abantu bavuka muri Kristo w'abantu bavuka kwa data wa twese aravuga ngo abo bose murebe bumva ibyo mvuga bakabikurikiza dore nibo bavandimwe banje nibo bashiki banje nibo bene data nibo bamama haleluya ikintu data ha agaciro natwe tukire kugiha agaciro mana yacu tugirire neza haleluya hari ibyo dusabwa gukora muri uyu muryango w'abana b'Imana reka dusome urwandiko rwa mbere Paul yandikiye abatesaloniki 5:14-15 Ese urifuza kuba umwana ukuze mu rugo rwa data haleluya umwana wahagarara mu nshingano ibyiciro byose by'ubuzima tubicamo duca mu bwana tukigira hejuru tugakura ariko biragatsindwa no witeka guhora mu bwana umwana w'imfuri wabo cyangwa umwana uri mu bakuru mugiye murimo kujya mu Batesalonike ba mbere umwana mukuru warezwe neza yita kuri barumunabe siko bimera Yesu ashimwe ababyeyi bose banezezwa n'umwana ukuze yatangiye akazi afite arimo aragenda agira ubuzima banezezwa iyo hari inshingano runaka afasha barumunabe cyane cyane wende yafite ababyeyi badafite ubwo bushobozi haleluya mwese twese turamutse turi batoya tukagira abakuru bacu batatwitayo kandi bafite ubushobozi twese twababara siko bimeze Wowe wantanze mu bwami cyangwa ngiye wagutanze mu bwami nkwiriye kukubera uwo mukuru wawe ugufasha muri uru rugendo gufasha buri gihe ntibivuga gutanga ibintu akeshe abantu bavuze ibintu tugira ubwoba oya wamfashishije ijambo ryiza wambwira uti komera wansengera wanyihanganira ibyo byose byamfasha mu rugendo reka dusome urwandiko rwa mbere rw'abatesaloniki 5:14-15 Haravuga ngo kandi turabahugura bene data kugira ngo mucyahe abica gahunda mukomeze abacogora mufashe abadakomeye mwihanganire bose murebe hatagira uwitura undi inabi yamugiriye ahubwo mujye mukurikiza icyiza iteka mu byo mugirirana no mu byo mugirira abandi bose kandi turabahugura bene data kugira ngo mucyahe abica gahunda mukomeze abacogora mufashe abadakomeye mwihanganire bose murebe hatagira uwiturundi inabi yamugiriye ahubwo mujye mukurikiza icyiza iteka mu byo mugirirana no mu byo mugirira abandi bose haleluya reka turebe ibintu dusabwa gukora ahangaha muri muryango w'abana b'Imana mu rugo rwa data
gucyaha abica gahunda bibiri ijambo ry'Imana yakoresheje ijambo rivuga ngo gucyaha imburamukoro iyo havuze gucyaha yego birimo igitsure ariko ni igitsure kirimo n'urukundo bituma umuntu umubuza kuyoba umubuza kujya mu kintu cyazamugiraho ingaruka muranyumva shiti z'Imana umugrand frère uri responsable umwana mukuru uhagaze mu nshingano ntashobora kubona agashikike gatangiye kuba gakumba ikamba yusa ku muhanda ngo akihorere siko bimeze ndetse arababara asanze gashikike gakorwa n'abahungu kandi agerageza kugacyaha gucyaha birimo gukosora mu rukundo haleluya ushinzwe mwene so nanjye uranshinzwe nanjye ndagushinzwe haleluya Imana yacu tugirire neza ngo ducyahe abica gahunda cyangwa se ducyahe imburamukoro umuntu ubona kutagira icyo akora bizamugirira nabi wimwihorera muyobozi neza muyobozi urukundo arongera aravuga ngo dukomeze abacogora Bibiliya ijambo ry'Imana akoresheje ijambo rivuga ngo dutinyure abanyabwoba iyo tuje mu bwami bwa data iyo dutangira urugendo rw'agakiza hari ibintu tuba tutamenyereye hari ibintu tuba dufite ubwoba hari ibintu tuba tutazi uko byagenda wowe rero wadutanzeyo cyangwa ngewe wagutanzeyo ni dutinyura bumva bafite ubwoba ni dutinyura abacogora cyangwa se bagenda bacika intege nk'uko hatubwiye Imana yatugire neza ni dufashe abadakomeye cyangwa se dukomeza abanyantege nke iyo birivuze abadakomeye ntago ivuga muri position no mu myanya y'akazi oya iravuga abadakomeye mu byo bizera haleluya uyu munsi nzi neza kwa maso y'Imana andiho nzi ko Imana ibana nanjye nzi ko haringa bibihumbi z'abamarayika zigendana nanjye nzi ko ibi byangeraho n'ibyiza byangeraho Imana izabindindiramo kandi gasohoza umugambi w'Imana ku buzima bwanjye nzi ko Imana inkunda no kuvuga ngo ibyo ngibyo wamaze kubimenya biri mu mutima wawe no mu buzima bwawe ubutangiye kubukomeye ariko siko byahoze shuti z'Imana haleluya abadakomeye umva ko babatekereza aravuga ati ngirango ni Imana yarandetse akagira na kavuga ati ngira ngo Imana iranyanga akagira na kavuga ati ariko Imana ngira ngo ntinandeba ntinyitaye ibi bintu ndimo ncamo se ubu ngo birabireba iyo minsi twese tujya tuyicamo mu rugendo ariko iyo gihe wamaze gukomera wamenye ko amaso y'Imana kuriho wamenye ko Imana itajya kureka urasabwa gukomeza uwo nguwo urimo guca muri ibyo bihe Yesu ashimwe cyane haleluya Imana yacu tugirire neza kandi Imana ihe umugisha abagiye badukomeza mu bihe ducogoyemo mu bihe tudakomeyemo Aya magambo nkubwira uyu munsi hari uwayambwiye hari uwayambwiye mu buryo bwa rusange nk'uko ndimo mivuga hari uwayambwiye twicaranye nashobewe nibaza ariko se ubundi Imana iranze ese ubundi Imana kukiyemera ibi bintu Yesu ashimwe haleluya mu bana b'Imana turasabwa gukora ibi byose gukomeza abanyantege nkeye hakagere ko hasoza havuga ngo kwihanganira bose mwibuka ikitegerezo cyacu ninde ni Kristo yihanganiye bose nano uyu musara cyatwihangane arimo arakubwira ngo niba urimo gukora utera gatambwe gera naho ubasha kwihanganira bose ibi bintu mvuga ntago byoroshye haleluya niba hari ikintu kigoye ku isi no kwihangana mwebwe murabishobora biraborohera turagerageza hari igihe njye nitungura ntungurwa na reaction runaka ngize nkavuga ati nibi nabyo kwera ibinaniye kubyihanganira Yesu ashimwe ariko uko dukura mu rugero rwa Kristo uko data yifuza ko tuba abana muri uyu muryango aratubwira ngo nimugere n'ahantu mubasha kwihanganira bose iyi mirimo ikwiriye kugwirira muri twe niyo y'abana bo mu rugo rwa data ibi tuvuze gucyaha abica gahunda dutinyura abanyabwenge cyangwa se dukomeza abacogora dufasha abadakomeye abanyantege nkeya tubashyigikire twihanganire bose iyi niyo mirimo ikwiriye ko turanga mu rugo rwa data mwibuke ko turimo turavuga gutsinda umutego wo kuba nyamwigendaho Yesu ashimwe haleluya bizoroha umuntu kutarinda kukwihanganira ahubwo agahita afunga umuryango ku buryo nta hantu muzongera guhurira ibyo nibyo byoroshye ariko iby'abana b'Imana iby'abana muri ubu bwami nuko ukoreka uwo muryango aho bishoboka ukinguye hanyuma nka kwihanganira Imana yacu tugirire neza haleluya aho ibi bintu bibera byiza Nuko ababidukoreye akenshi sibo tubyitura abanyihanganiye mu ntambwe zanjye z'agakiza za mbere mu ntambwe zanjye za mbere z'agakiza sibo ndimo nihanganira uyu munsi Yesu ashimwe haleluya abankomeje ndumunyantege nkeya sibo ndimo gukomeza barankomeje bakomeza urugendo rwabo haleluya iyo tubikoze neza dusabwa natwe kuzakomeza abandi ntabwo dusubira kwitura babandi barakomeye barakomeje urugendo ariko badukomeje mu bihe by'intege nke dusabwa natwe kuzabyitura abandi Imana yacu tugirire neza
Hallelujah. Paulo yaravuze mu rwandiko rwe yandikiye Abakorinto gice cya 9 umurongo wa 22. Paulo ndamubakundishije namwe mu mukundi. Ubuzima bwe bwabaye ikitegererezo cyiza dukurikije amagambo yatwandikiye. Yavuze ku murongo wa 22 rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 9:22 ngo kubadakomeye nabaye nk'udakomeye kugira ngo nunguke abadakomeye. Kuri bose nabaye byose kugira ngo mu buryo bwose nkize bamwe bamwe. Reka mbasomere muri Bibiliya ijambo ry'Imana ukuntu havuga ngo iyo ndi mu banyantege nke mba umunyantege nke kugira ngo nigarurire abanyantege nke nigira nk'uko buri wese ameze kugira ngo ibyo ari byo byose nkizemo bamwe shuti z'Imana niba harimo ikintu kigora mu buzima n'ukumanuka hepfo ukajya gushaka abanyantege nke kugira ngo bazamure. Paulo yavuze ngo iyo ndi mu banyantege nke suko we yabaye umunyantege nke ahubwo ngo abe umunyantege nke kugira ngo yigarurire abanyantege nke ejo badasigara mu rugendo ejo badatakara aramanuka akabasanga akabazamura ngo nigira nk'uko buri wese ameze kugira ngo ibyo ari byo byose nkizemo bamwe. Aya magambo murayumva shiti z'Imana. Haleluya. Si umunyantege nke ariko yigize nk'umunyantege nke kugira ngo arebe ko yakiza bamwe. Aya ni amagambo y'umuntu urimo uba grand frère mwiza mu bwami bw'Imana, y'umuntu urimo arushaho gusa na Kristo no kugwiriramo kwihangana nko kwa Kristo. Haleluya. Abanyantege nke mbese tubihanganira ku gipimo kingana gute? Imana yacu tugirira ubuntu. Mu rwandiko Paulo ni cy'Abaroma 15:1-2 aravuga ngo twebwe abakomeye twebwe abagize gute dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye ntitwinezeze. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze. Aharaho mu ntangiriro z'agakiza kanjye iyo ntagira abambere inyunganizi uyu munsi sinari kuba ngikomereye mu mwami. Haleluya. Mana yacu tugire neza. Twebwe abakomeye umaze imyaka 2 mu gakiza urumva ugenda utera intambwe, hari ibyo wanesheje, hari ibyo washoboye, ubasha gusenga ukabana n'Imana, hari ibyo watsinze, ni wowe bibiribwira. Irakuvuga ngo twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye ntitwinezeze. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze. Haleluya. Tubyitoze kuko ubundi bwo buzima bw'abana b'Imana bera umuntu nubwo yaba umwe inkomezi. Haleluya. Mubere inkomezi nagusangane ubugwaneza bwamubwira ngo nubwo ari warananiwe ubushize ariko ihangana ukomere imbere uzabishobora Imana izagushoboza. Nagusangane ijambo ryiza rimubwira ngo komera uraza kubibasha. Haleluya. Nibuka higera mu rusengero nasengiyemo kera muri Zion bwa mbere noti bwa mbere mu minsi ya mbere mu myaka ya kera mu mwaka wanjye wa 2 w'agakiza cyangwa uwa mbere nkaho ngaho wa mbere n'iminsi mike. Yesu ashimwe cyane. Nta murimo n'umwe narinzi gukora mu rusengero. Murabiza kenshi iyo tuje mu rusengero nshyashya tutahozemo ntituba tuzi indirimbo baririmba, ntituba tuzi ko basoma Bibiliya, nta bintu na bimwe tuba tuzi. Ariko nkaba narinzi gusoma Ikinyarwanda byonyine. Yesu ashimwe. Bene data benshi twabanaga bari baravuye muri Congo batazi ibinyarwanda byinshi. Hanyuma nkabasomera Bibiliya y'Ikinyarwanda kuko nta kindi nyine narinzi. Nasoma Bibiliya y'Ikinyarwanda nkarangiza hari umuvandimwe umwe yitwa Natalinda cyamwibuka ntagaba mu Rwanda ubu ngubu akaza akambwira ngo usoma neza Ikinyarwanda komera uzakorera Imana byukomeze usome. Iryo jambo rya mbere gishyigikira ku buryo udashobora kubyumva nuvuga ngo amajwi yabaga mbwira ngo ubwo se ntiwishyize imbere ubwo se ugeze imbere ute ujejo bundi. Murabizi haba ari amajwi menshi ati intege hari biba bikubwira ati ubwo ntuburimo kwishyanura si ngombwa ngo ubabibwiwe n'abantu nawe ubwo urabyibwira. Ariko Natali yambwira ngo komeza urasoma neza uzaba umuvuga butumwa mwiza uzakorera Imana ntago yarazi cyarimo gushyigikira muri ngewe. Yesu ashimwe. Haleluya. Ntangiye gukora umurimo wo gusemura nabyo urabyumva ikintu cyose umuntu atangira ntago abagikora neza mu byukuri akaza kambwira ati wabikoze neza humura urabizi tuba tubikorana ubwoba ariko akakubera inkomezi. Haleluya. Gira umuntu ukomeza muri urugendo ntuzi icyo umwami yamugeneye kuzaba cyo ejo hazaza. Aharaho ijambo ryawe ryiza igikorwa cyawe cyiza gisa n'icyoroheje kizuba ku buzima bw'umuntu utwo tuntu dutoya dusigara mu bwenge bwacu. Haleluya. Muri uru rugo rwa data mu buzima turimo twagenewe kubana n'abandi. Ubu Kristo bukurira mu bantu ntago bukura umuntu ari wenyine. Muranyumva shiti z'Imana. Haleluya. Haleluya. Nawe udusanga uri mu ntambwe zawe z'agakiza za mbere umwami Imana duhe kukwitaho nk'uko bikwiriye.
Yesu ashimwe. Kandi niba hari uruhije urushije intambwe imwe, nawe umwiteho mukomeze muri uru rugendo. Amen. Hallelujah. Hari igihe umuntu aba cogo yacitse intege, agakorwa gatoya, ijambo rimwe ry'undi muntu rikaba ryamubyutsa. Shuti z'Imana, iy'Imana ijya kudutabara, ikoresha abantu, izaca mu bantu, wihunga abantu, wiba wenyine. Hallelujah. Amen. Ugira umuntu umwe ubera inkomezi. Ibi byose turimo tuvuga nibwo bwari ubuzima bwa Kristo. Ni wo muco Kristo yari yuzuwemo wo guha abantu agaciro. Nabitwa ko badakwiriye n'ukurikira amagambo ya Kristo. Ngiye kubavugira amwe nihuse, n'ukurikira amagambo ya Kristo uzumva ubuzima bwe n'umuco we n'uwo yari ari we bizarukuzamura abantu, guha abantu agaciro n'abadakwiriye. Iyo mvuga badakwiriye, nabo twebwe isi tureba, tubarebesha amaso y'isi tukavuga ngo ntibakwiriye, ariko mu maso y'Imana abantu bose n'abagaciro. Haleluya. Reka urebe gatoya imvuga akoresha, ndabasomera vuba vuba, si ngombwa ngo muhasome. Bamuzaniye umuntu uremaye muri Matayo 9:22, ngo bamuzanira ikirema cyangwa se umuntu umugaye. Baravuga ngo bamuzanira ikirema kiryamye mu nkoni, kiryamye mu ngobyi. Nuko Yesu abonye kwizera kwabo, abwira icyo kirema, nagira ngo wumve amagambo Yesu akoresha. Aravuga ngo mwana wanjye, humura, ibyaha byawe urabibabariwe. Afite imbabazi, afite amaso atandukanye n'ay'abandi bantu. Haleluya. Uwo muntu arimo abwira ngo mwana wanjye, ni umugabo mukuru, ariko aramubwirana urukundo n'imbabazi nyinshi. Mwana wanjye, humura. Yesu ashimwe cyane. Aranjama ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Haleluya. N'uyu munsi aracyababariye ibyaha. Nta manuka na guca iteka. Amateka acibwa n'abantu n'imanza n'inkiko zisanzwe, ndetse n'abantu twigize abera kuruta abandi bantu. Ariko Kristo, umukiranutsi uruta abandi, imbabazi ze ni nyinshi. Haleluya. Ntabwo yakizanyaga agasuzuguro ngo bavuga ati barankoraho gusa bahite bakira. Afite umwanya, afite imbabazi, afite impuhwe mu magambo ye, kandi yari afite igihe gitoya cyo gukora. Yesu ashimwe cyane. Data, turagusaba umutima umeze nk'uwa Kristo, ngo mwana wanjye humura. Arabanza aramuhumuriza, kuko ubuzima ntibwamuhumurije. Murabizi umuntu umugaye utegereza ko bamuterura bamujyana ku kazuba bamugarura, hari agace k'uba umuntu aba yaratakaje kubera gusuzugurwa. Niyo mpamvu Kristo amubwira ati humura, burya nawe uri umuntu, burya wabaho. Nubwo ufite ibyaha byinshi, nabwo humura, ibyaha byawe nabyo urabibabariwe. Haleluya. Igihe yakijije uyu mugore wavaga amaraso muri Mariko 5:33-34, haravuga ku 33 ngo umugore aratinya ahinda umushyitsi. Arahindishwa umushyitsi n'ubuzima bw'iminsi abayemo no gutereranwa n'abantu. Umugore wavaga amaraso cyangwa abaguri mu mihango ntabwo yabaga yemewe habe namba guhagarara mu bantu. Nuvuga ngo arahinda umushyitsi, aravuga ati aba bagabo bahari bagiye kumbera nk'abo dusanzwe babana, bagiye kunca, nakoze amahano, nageze mu bantu kandi ntemewe. Yari afite ubwoba bwinshi ngo yahindaga umushyitsi kuko azi ikimubayeho. Araza amwikubita imbere amubwira iby'ukuri byose, ngo aramubwira ati mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukije, wigendera amahoro kandi ukire rwose icyago cyawe. Iyo ni imvugo y'umwami wacu. Haleluya. Uwo niwe cyitegererezo cyacu, arifuza ko dusa nawe, kandi umwuka w'Imana yabidushoboza. Turi mu buzima bwa Gikristo bukubitakubita bwihutahuta buhitana abantu, ariko si byo twagenewe nk'abana b'Imana. Umwami Imana atugwirizemo uyu mutima. Haleluya. Mana yacu tugire neza. Mwana wanjye ni umugore, ariko mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukije, wigendera amahoro, ukire rwose. Ni imvugo irimo imbabazi. Ukire rwose icyago cyawe. Ageze ku mugore wari uhetamye imyaka 18 mu rusengero, ari mu isinagogi, Luka 13:16, ngo kandi uyu ko ari umukobwa, mwibuke ko amaze kumukiza abanyamadini. Mana yanjye, baravuze ngo ubu se ku munsi w'isabato nibwo yagombaga kuza gukira? Nta mpuhwe, ni amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Turimo turagwa muri uyu mutego wo gukurikiza amategeko n'amabwiriza. Hagarika, tenga, subiza inyuma, jugunya. Aiwe, Data yitaye ku bugingo bw'abantu ku rwego tutabasha kumva. Turamusaba ngo aduhe uwo mutima. Haleluya. Aravuga ngo yikora umukobwa wa Abrahamu, ndahamya ko nta bushakashatsi ndabikoze, ndahamya ko uyu mugore ashobora kuba yarakuze, kuko urumva yari umugore uhetamye. Ibyo byose ntabwo yari ngo uhetamye. Dutekereze ko guhetama kwa muzi aho yaramaze gushaka. Abimaranye imyaka 18, urumva atari umuntu ukuze, ashobora kuba yaranganaga nanjye cyangwa andutaho gato. Ariko Kristo amugezeho mu mbabazi nyinshi, aravuga ati muravuze ngo uri ku isabato? Ese uyu mukobwa wa Abrahamu umaze imyaka 18 agenda atya, nta byiringiro, nta buryohe bw'ubuzima, ese we ntiyari akwiye gukira kuri uyu munsi yahuye n'umwami?
Haleluya. Data yitaye ku buzima bwawe aragusaba ngo nawe ukure mu ishusho yo gusa nawe kugira ngo agukoreshe nawe ugira abandi bantu ruhura. Haleluya. Kandi habera mwiza ntajya dusaba kuruhura abantu tutabanje kuruhuka. Arabanza akaturuhura akatuzuza mwihumure tukazabanza kutukazabasha kuriha abandi. Umwemerere mukorane. Haleluya. Nigeze kuvuga ngo iyo neza yigiraga n'abadakwiriye muribuka wa mugore bafasha asambana mu butumwa bwiza mwanditswe na Yohana igice cya 8. Uriya mugore koko wewe wari umuhe imbabazi samagambo si bihuha bamufashe mu cyuho mu gifaransa bavuga ngo enflagrandeli bamufashe tekereza muzaniye pasteur uyu munsi no gutenga tukajugunyiriye Imana itugirira ubuntu. Ushobora gutenga kubw'amabwiriza y'idini ariko subira inyuma n'umutima uganiriza uwo muntu kuko n'ubugingo bwazanye Kristo. Haleluya. Aranje amubwira ati mwana wanjye genda ntuzongere gukora icyaha ukundi. Ahubwo ati babantu bagukiraga witeka mbese nta numwe wabashe gutera ibuye. Ati mwigisha ntawe. Amubwira ati mwana wanjye genda ntuzongere gukora icyaha ukundi. Haleluya. Bari abamufashe mu cyaha bari babonye icyo munsi ariko Yesu yarazi nibyo yavukiyemo nibyo yabayemo akiri inkumi. Yesu yarazi byose udahishwa ariko wuzuye imbabazi. Haleluya. Imana yashitugire neza shuti y'Imana mu bihe bya nyuma niko ko hazaza ibihe birushya. Ibihe birushya bizakomanga iwanyu bikomanga iwacu bizakomangira ubuzima bwawe bikomangira ubwanjye bishaka kuduhindura abikunda. Uyu munsi wikunda akwigwiriza akitindaho isi isa nk'aho imwisa umunyabwenge n'umuhanga n'udasesagura n'udata umwanya ni ku isi mwita ariko mu bwami bw'Imana suku nguko. Imana yacu tugirira ubuntu irushaho kuduha uyu mutima wa Kristo. Mwibuke ko duhuriye kuri Data. Haleluya. Yitwa Data wa twese. Mu bihe bya nyuma mu bihe bigoye mu bihe birushya ni koko uzahura n'abantu baguhemukira n'ubuzima bwabwo buzagukomerera ariko ndahamya ko mu mbaraga nkeya ufite hari umuntu urusha imbaraga, hari umuntu wakomeza, hari umuntu wabwira ijambo ryiza, hari umuntu wasura, hari umuntu wambwira ati komera nubwo ari waravuye mu byizerwa ariko burya nanjye nigeze gusitara. Herega bishobora kuba bitaramenyekanye ariko warasitaye. Haleluya. Hari umuntu wakoraho akajeste gasa nk'aho ari gatoya. Niba igikorwa cy'ubugizi bwa neza hari ukuntu kitibagirana mu mitima y'abantu. Amen. Haleluya. Umuntu wazirikanye ineza yagirira undi. Kera umugabo wanjye arwaye kera cyane haciye imyaka myinshi. Nigeze gusurwa n'itsinda ry'abadamu twasenganaga. Byari byiza tujyanye ibihe byiza baransengera ndakomera. Bajya gutaha umukecuru umwe n'ubundi amwibuka nawe ntagaba mu Rwanda. Aba muri Amerika ngira ngo abana be bamutwaye hanze. Bansuye barangije batashye ntago mu byukuri icyo gihe cyo nari nkeneye byari bifatika inzara yari tarinjira yaje kwinjira nyuma ariko yari tarinjira aho ngaho. Apfunyura mu isakoshi ye itari nshya yari ishaje akuramo agapaki karimo amatunda niba yari atandatu niba yari umunani sinkibyibuka ariko sinshobora kwibagirwa icyo gikorwa. Ndavuga ni gute mu bagore b'abasirimu ariko wenda sinanabarenganya babonaga ibyo kandi koko icyo nari nkeneye yari support morale kuruta ibifatika. Ariko ndibaza uyu mukecuru ukennye icyo gihe yari akennye yadodaga n'imashini mu kantu sinshobora kubyibagirwa mu kantu k'akazu kameze ukuntu. Ni gute yatekereje ngo reka nkuremo agatunda aze guha abana igikorwa cy'ineza ntabwo kibagirana si iby'ubwinshi. Oya, nibyo umutima umuntu akoranye ikintu. Kristo tugaruyemo umutima umeze nk'uwawe. Niryo torero urugo rwa Data yitwa Data wa twese. Haleluya. Imana yacu twubakemo ubwo buzima. Ndabihamya bwagiye buzimwa n'ibikomeye byakugezeho. Bwagiye bunyongwa n'abaguhemukiye. Bwagiye bunyongwa n'isi mbi. Ibyo birahari nta naho bizajya. Ni igihe cyanyuma. Turi mu bihe birushya, turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe by'abantu babi. Ariko baba babi bagira mu rugo rwa Data baradusaba undi mutima. Imana yacu tugirire neza. Imana yacu twambike imbaraga. Reka ndangirize kuri uyu murongo. Kristo cyitegerezo cyacu yisize ubusa. Mu yandi magambo yasize byose mu Bafilipi 2:6-7. Ngo nubwo yabanje kugira akamaro k'Imana, ntiyatekereje yuko kuhwana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa. Mu yandi magambo yasize byose, asiga icyubahiro, indirimbo z'abamarayika, asiga ya mihanda y'izahabu dusoma, asiga bwa bwiza, asiga ha hantu hatangaje turimo duharanira kuzajya kubayo. Ibyo byose arabisiga
ngo agira kamero k'umugaragu ndetse w'imbata agira ishusho y'umuntu ibyo byose Yesu yabikoreye iki ashaka umuntu haleluya umuntu nubwo yabatazwi mu karere nubwo mu mudugudu baba batamuzi uwo niwe wazanye Yesu Data yitaye ku muntu ku rwego rwo hejuru anezezwa n'iki rero iyo abona dukura akavuga ati mbonye umwana umaze gukura amaze imyaka ibiri mu gakiza amaze itatu nawe yitaye ku cyo nitayeho icyo data yitaho n'abantu si ikindi kintu ababazwa n'umuntu urayurira ababazwa n'umuntu ushize mu ibyiringiro ababazwa n'umuntu utazi urukundo rw'Imana ababajwe n'umuntu upfuye mu byaha ababajwe n'abarimbuka ni wo mutima we Yesu yasize ibyo byose azanwa no gushaka umuntu Haleluya mu rugo rwa data dukwiye kugaruka kuri ubu buzima umutego w'imisi y'imperuka n'ukubanya mwigendaho n'itorero ritaziranye n'itorero ridakundana n'ibivunge by'ibiterane by'abantu miliyoni mbibutse ku bwinshi atari bubi kuko Yesu yadutumye ku bantu bose ubwinshi ni bwiza iyo bugeretse mu busabane birushaho kuba byiza haleluya nibyo dusengera nibyo dushaka ariko Yesu aradushaka mu buzima amen Haleluya. Mana yacu tukire neza. Yaretse ibyo byose nta kindi ashaka, ashaka wowe nanjye. Ubwo yamaze kukubona arifuza kugukoresha kugira ngo ugire undi muntu w'umunyantege nkeya ukomeza. Ukomeza uwo mwigana, ukomeza uwo muturanye, ukomeza uwo musengana. Udategereje ikiguzi, nta kiguzi. Ibintu nta kintu byishyurwa. Abankomeje nkuko navuze sibo ndimo gukomeza, ndakomeza abandi, naho uzakomeza abandi. Abagukomeje sibo uzasubira gukomeza, uzakomeza abandi. Imana yacu twambika imbaraga Imana yacu tugire neza turi ingingo zikwiriye kuzuzana zikwiriye gukorerana shyira ku ruhande ibyakubabaje n'abaguhemukiye n'ubuzima bwawe bugoye data abwitayeho haleluya harira ryawe na rimwe ritakara hasi nta kikurushya na kimwe data atitayeho mwumvise imvugo ya Kristo yuzuyemo impuhwe n'imbabazi ntahagarikishijwe no kugucira imanza aravuga ati se yasitayeho gatoya nimwongere mu mubyutse bamareka bashinzwe kumukorera nimwongere mugire umurimo mukora mu buzima bwe mwuka wera no akaba harakwingingira avuga ati data mwambika imbaraga kugira ngo asobanukirwe urukundo rwawe amenye ko amaso yawe atajya muvaho reka duharwe kuri dusenge inshuti z'Imana turasaba ubwo buzima ibihe biruhije bituma tubutakaza ibihe bigoye bituma tuba abanyamwigendaho waba ufite ahuba ukayikingirana ukibera wenyine waba ufite akazi cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose kikaguhuza kandi tukumva n'ibisanzwe twamaze kubyakira dutyo ariko turabana mu rugo rwa data wa twese harimo aba grand frère harimo bamaze gukura harimo bateye agatambwe data arifuza kubakomeza bakiri batuye bakiri batoya nawe harunduruta wavutse ufite umunsi umwe ufite ukwezi kumwe komera komezwa n'umwami kugira ngo ukomeze abandi reka usaba ubwo buzima umunezero w'umuryango warawutakaje mu mutima wawe kubera ibikomere kubera amagambo bakuvuze bakakuvuga iby'ukuri bitari by'ukuri mu bihe wari ugowe wenda nta wakugezeho ntano wakubwira ijambo rigukomeza umutima wawe urakomereka ariko nagira ngo ubere ko ari ibihe birushya n'ibihe bya nyuma wenda bawe urutegereje ko wagukomeza muri icyo gihe wenda nabo barwanaga n'ibyabo utabizi wenda nabo bari barambaraye ariko reka twese hamwe dusaba ubwo buntu bw'Imana mitima yacu ibyuke mitima yacu ikanguke mitima yacu yuzure muri urukundo rwa kivandimwe nta muvandimwe muzima wifuza kuba ukwe no kuba kure ibyo byose biterwa n'uburwayi bw'umutima n'agahinda kinjiye mu mutima umuntu akumva yajya mu gihugu cya kure hatazahura n'abavandimwe be ibyo byose ni uburwayi bw'umutima data twongeye gusuka imitima yacu imbere yawe mwuka wera ngwinukize kize imitima yaba yarashenjagurikiye muri uyu muryango kize imitima yaba yarashenjagurikiye mu itorero mu nzu yitiriwe izina ryawe kize imitima yaba yarababariye mu miryango ivukamo yarahemukiwe n'abakabaye babakunda yarahemukiwe n'abo bashakanye yarahemukiwe n'abo babyaye cyangwa n'ababyeyi babo ibihe by'isi byaramukomereye ubuzima bwe bukiheba akumva nta gaciro afite akumva nta cyamaze akumva nta nicyo yamarira abandi ongera uhembura uwo mutima uhembura ubwo buzima y'amaso yawe y'imbabazi namwerekereho rya jambo ryawe ryiza rihembura rigakira
ryiza nirimanuke mu buzima bw'uyu mwanya, yumve ko ari uw'agaciro, yumve ryahumura utanga, yumve ya mibereho ibonekera muri wowe gusa. Musange, musange umukize, umukomeze kugira ngo anabakomeze abandi. Akore mwami mu rugo rwawe data, akore imirimo wamushakagaho, yite ku bandi kuko yakomejwe nawe. Komeza amaboko yose yaracitse intege, komeza mwami bari muri urugendo bari bacogojwe n'ibihe. Erega ngo iyi ni imitego y'ibihe byanyuma, ngo bizaba ari ibihe birushya, bizaba ari ibihe bikomeye, abahemu babe benshi, bitera abantu kwikunda no kudakunda babo. Mwami tugarukeho, tugarukeho tutagwa muri uyu mutego, maze urukundo rwawe rugakongera muri twebwe, ibyuru rugendo bikatunanira. Erega ijambo ryawe rimbwira neza kuvomerera abandi na wavomererwa, niko kuwita ku bandi nawe ntubura kumwitaho. Tugarukeho ukora umurimo muri twebwe, udusuke mwiza imbaraga, uduhe gukunda nk'uko ukunda. Umpa amaso ameze nk'ayawe, umpa amaboko ameze nk'ayawe, umpa ubuzima bumeze nk'ubwawe, maze nkugendere mwami aho uzashaka ko ngenda. Kandi tugusabye imbabazi ahantu hose tutabikoze neza, ahantu hose imitego y'ibihe bya nyuma yatugezemo, natwe tukaba abantu bakonje, tukaba abantu birebaho gusa, tukaba abantu badakunda babo, tukaba abantu bahagaze bacimanza. Utubabarire mukunzi mwiza, utugarukeho kubwa imbabazi zawe n'ubuntu bwawe. Turavuga ubuzima bushya kuri twebwe twese, imibereho mishya, umutima ukize, umutima wakiriye urukundo rwawe kugira ngo ubashe kuruha abandi. Urakoze papa, subiza gusenga kose kuzamuka mu mitima y'abana bawe. Abari bacogoye basubizwemo imbaraga, abari bananijwe n'ibihe bya nyuma nyine birushya nk'uko ijambo ryawe ritubwira, basubizwemo imbaraga. Bamenye ko amaso yawe atajya abavaho, bamenye ko amaboko yawe ahari kugira ngo batabare. Ndetse ujye utubwira ngo tuzarinda tugera mu busaza ukiduheka, ntabwo ujye ureka abohamagaye ngo imvi zizarinda ziba uruyenzi, uzaba ukitwitayeho. Urakoze mwami mwiza, umugisha itorero ryawe, umugisha abahungu bawe n'abakobwa bawe tubana bari kure, umugisha mwami abera hirya no hino, ubakomeze muri uru rugendo, uduhe kumera nk'uko wowe ushaka. Ubwo isi twinjirira tukabikora nk'uko abo mu isi babikora, tukabikora nk'aho batari muri uyu muryango uko babigenza, ariko tugarukeho twuzuze imbaraga zawe n'ubuntu bwawe. Urakoze papa, urakoze. Icyubahiro cyose nikikugarukire mu izina rya Yesu, amen. Reka dusabe mama Jeannette adusengere dusoza. Asengera nituro wabashoboye kuzana mu nzu y'Imana. Reka dusenge dusoza dusaba umugisha w'Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimye nanone ko wadushoboje kongera kuba imbere y'ubwiza bwawe. Nyemerera ubwo dutashye ugendane natwe, uzaturinde muri iki cyumweru cyose, uzaturinde mu kazi kawe buri munsi dukora mwami, uzatugirire neza. Kandi ijambo ryawe twumvise nanone muri uyu munsi reka ryongere rishore imizi mu mitima yacu, udushoboze ibyo tutakwishoboza, uduhe imbaraga zo kunesha muri iminsi ya nyuma nk'uko ijambo ryawe ribivuze. Ushoboze buri wese mwami, ntabwo twabishobora. Kandi utugirire neza mu mitego twaba twaraguyemo, wongere utwambike imbaraga, udukize muri iyi minsi ya none. Gendana natwe rero, abazamuka ugendane nabo, abamanuka ugendane nabo, buri wese mwami nagera mu icumbi rye amahoro, tukazongera guhura twese turi bazima, tuzashima izina ryawe. Urakoze mwami, uzaduha umugisha muri iki cyumweru nanone, uzabane natwe mu bikorwa bya buri munsi, abajya mu kazi, abari mu masoko mwami, buri kintu cyose umuntu akora azagirirwe neza nawe. Uzaturindira ubugingo kandi uzaturindira ubuzima, tuzongera guhurira mu nzu yawe nanone tukiri bazima. Icyubahiro gikomeza kuba icyawe nanone muri iyi minsi, mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen. Niba wazanye ituro waritanga mu giseke, cyangwa se ugafata telefone, ugafata nimero za konte ukaritangaho, Imana yaguha umugisha. Murakoze, mutana amahoro ya Kristo.